turashima Imana uyu munsi wa gatatu. This is the third day. Imana yarangiriye ubuntu kugira ngo mbashe inyuzemo ng'umuyoboro. And God used me as his vessel w'Imana ishaka kutugaburira. of what God wants to share with us. Amen. Amen. Ndashima Imana ko yabanye natwe kuva dutangira kuwa mbere, for being with us until Monday, being kuwa kabiri, on Tuesday, kuwa gatatu, and Wednesday, ari uyu munsi. which is today. Amen. Turimo turaganira ku ijambo rivuga ngo We're talking about guhishurirwa Imana bituma tuyimenya, bizamura ibyiringiro tuyigirira. having the revelation of who God is raises our hope. Guhishurirwa Imana bituma tuyimenya. Having the revelation causes us to know God. Muri uko kuyimenya, As we know God, bizamura ibyiringiro tuyigirira. it increases our hope and faith in him. Ejo twarimo tuvuga amagambo, And yesterday we shared words. tuvuga uburyo ibi byiringiro biri mu buryo bubiri. We talked about hope in two parts. Ibyiringiro tugirira Imana bijyanye n'ibyadusezeranije tuzaba byo. When it comes to who we will become in him, Ni ibi twarimo tuvuga isezerano riruta andi masezerano yose kuko tuzabana nayo mu bwami bwayo. is what we were talking about shortly, about us being with him eternally in Kandi his ibyo dwelling byiringiro place. turabifite. And we have the hope. Nukuri n'uyu mwanya impanda ivuze aya masaha turimo tubwiriza ahangaha, Even at this time, if the trumpet was dufite to sound, ibyiringiro ko twajyana. we have Haleluya, hope ko that we will twakumva iyo go, mpanda that we will hear the trumpet sound, tukazabana nayo mu bwami and we will bwayo. be with him in his kingdom. Nk'uko twabivuze turimo dusenga, And as we iri prayed, ni isezerano umwami wacu Yesu yadusigiye. it's a promise that our Lord Jesus Christ Aravuga ngo left nimuhagarike behind. imitima yanyu, Do not be worried. nimuhagarike imitima yanyu. Let your hearts not be Muri troubled. bimwe yarimo ababwira bigomba bituma badahagarika imitima, And one of the things that Ni would allow ibyiringiro them bagomba not to be kugira. troubled was the aravuga hope. ngo ndagiye, I leave. I must go, ngiye kubategurira ibyicaro and I'm going to prepare you a aho place muzaba. where you will be. Ni ibi ngibi ni aya makuru yatubwiye These are the news. tugomba kuyashingiraho, This is the tukagira news ibyiringiro ko tuzabana nawe. that our hope might be based Twavuze on. ibyiringiro by'uburyo bwa kabiri, And the second ni part ibyiringiro tuzabona aha is what we will see here. mu byifuzo dusaba, Among what we tubwire wish Imana ngo for, iduhe, the things we ask of twiringira God, ko iyo izabiduha we have the hope and faith kubera that He ko will give us. icyo yavuze mu ijambo ryayo ko itabesha. Because He does not lie in what He says to Si umwana us. w'umuntu ngo ibeshe, He's not a man to lie. ndetse si umuntu ngo yicuze. He's not a son of man Ibyo to yavuze repent. no kubikora What He says, izabikora. He will Ibyo do. nibyo dushingiraho, That's our hope. ibyo nibyo dushingiraho That is our twiringira ko hope. izabikora. That we trust He will do it. Haleluya. Amen. Ejo twarimo tuvuga uburyo akenshi dushira ibyiringiro byacu ahandi hantu, And yesterday we talked about how we put our hope in other things, in other yewe places. ndetse rimwe na rimwe iyo ibyo byiringiro bivuyeho And sometimes when there is niho no hope, tugenda tugirira ibibazo. it's where we start to have issues. Nantekereza rimwe na rimwe hari ubwo tuba tutanazi na bimwe bitugeraho ko hari ahandi biba byavuye tubona. Reka mbaho urugero, Let me give you an example. ahantu nkorera Where I work, ni uruganda ruyungurura amazi. it's a water recycling plant. Hari umuntu ushobora kubaza ati ese aya mazi ava he, akakwereka tiyo arimo avamo, akakubwira ngo aya mazi arimo arava muri iyi tiyo. And sometimes you can ask Niho yourself, atunganyirizwa ni muri iyi where is tiyo, this water coming from to kandi into this atazi pipe? aho amazi ava. Yet they don't know where the water source Natwe is. nuko tumeze, We are like tubona that. umuntu Imana yanyujijemo umugisha w'uwo munsi, We see a tukibwira man, ko ariho soko y'uwo mugisha, we see a man kandi that God has atariyo used soko to be y'uwo a mugisha. source, but yet he's not the isoko source. y'uwo mugisha ni mu ruganda iyo ngiyo. The source of Ni the mu blessing Mana. comes from Hallelujah. God Himself. Nibutsa kandi kantu, Now remember something else. ushobora kubaza umwana ngo amata ava he, You can akakubwira ask ngo a amata ava ku igare. Where is the milk coming from? Kuko It nijya arimo come from abona the delivery man. yagemuye amata,
kandi atazi ko hari inka iri iyo ngiyo hirya iyakamwa. Yet there is a source which is the Ashobora cow kuvuga ati, being milked. igare ryatugemuriraga amata ryapfuye wenda And you ntirikiriho, can say the milk came from the delivery man, cyangwa se itiyo yatuzaniraga amazi yatobotse, or the pipe is busted, akumva ko byarangiye. and you think it's Ariko over. ibyiringiro tuba dufite But the hope we have nuko uruganda rugihari rutunganya is that the amazi, plant is still nubwo iyo there, tiyo uwo munsi yacitse, even though the pipe hari is indi tiyo iri busted for the day. bushyirwemo iri buramburazwe kugira ngo iyo amazi yongera atugereho. The pipe shall be replaced so the water Ni can flow kimwe again. n'ibyiringiro dushyira ku muntu. It's what happens when we put our hope in a Abana mu man. rugo bagashyira ibyiringiro kuri papa wabo, Children in a house put their hope in their bakaba bazi fathers, ko naho ngaho niyo nkomoko y'ubuzima y'ibibabeshaho. and they know that it's the source Kandi of iyo ni itiyo. everything. Yet your Iyo father ni is itiyo, just a ariko vessel. hari uruganda ruri inyuma. There's a pipe here, there is Imana a plant nirwo behind. ruganda. And God is Imana the niyo plant. nka inyuza muri ya tiyo gusa kugira ngo God is bibashe the kugera kuri plant wa that muntu. uses the pipe to nurture Uyu you. munsi iyo tiyo yavaho agashyirwaho n'indi ikabinyuza ahandi Today hantu kugira that ngo pipe can be bitugereho. taken and there is another one Haleluya. replaced with. Ariko ubumenyi dushaka kumenya ni ukureba ibiri inyuma y'iyo tiyo, I want you to know who is behind the pipe. ni ukureba ibiri inyuma y'iyo tiyo, Who is behind the pipe? aho ibitugeraho biva. Where what we receive comes from. Ibyo nibyo byiringiro tugomba kugira. And that's the hope we need to have. Dushobora kuba turebera hafi cyane natwe, We may be short-sighted. ariko ejo nari mubabwira ngo tugomba gutoza abana bacu But yesterday I said we need to ko train our atari children twebwe soko, atari that we twebwe are bivamo not the ibibatunga, source of what they have. ahubwo hari ahandi inyuma. Twebwe turi amatiyo, turi We are imiyoboro just gusa, vessels. tukabaremamo ibyiringiro mu Mana. We need to create their hope in Nubwo uyu God, munsi byahagarara, so that even if today it abana stops, bacu bagakomera bazi ko Our Imana children izabinyuza are n'ahandi kugira ngo babeho. because God will use another vessel for Nguwo them to umurage live. ukwiriye tugomba kuraga That abana is the bacu. true inheritance we need to Nguwo leave to umurage our ufite children. agaciro wagira icyo ubamarira. There is a valuable, a worthy inheritance. Haleluya. Amen. Abadafite uwo murage, And for those who don't have that ababwiye abana inheritance, babo ko aribo, for those who have told their iyo children that they are the birangiye, ones, the source of niwo everything, ugaragara, niwo ubibona neza, when it's no longer niwo the wumva case, amarira uko baba barira, that's where you see trouble, kuko ifatiro zasenywe. because foundations have been shaken. Haleluya. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo niba ifatiro zisenywe, umukiranutsi wanjye azabeshwaho n'iki? And the word of God tells us if Yego nyine foundations are zasenywe, shaken, what kuko will hari leave a ahandi yari righteous yubakiye. man? Yari yubakiye ahandi hatariho. Because he had been built Ariko on the wrong urufatiro tugomba place. kubakaho ntirujya rusenyuka But na the rimwe. foundation that we need to build on never Hallelujah. shakes. Haleluya. Amen. Tugomba gutoza abana bacu ko We need to urufatiro train our twubakaho children which ko nta na foundation rimwe we ntabwo build ishobora on kurusenya namba. that can never be destroyed. Amen. Amen. Reka dukomeze uyu munsi, narimo mbanyuriramo abataraje ejo kugira ngo This dukomeze. was just a summary for those who Dushireho have not umurongo. been here. Reka dushireho umurongo ubanza Tito igice cya kabiri umurongo wa 13. The book of Titus Dushireho 2:13. umurongo. Dutegereje ibyiringiro by'umugisha, ari byo As we wait for the hope of faith, kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Dutegereje ibyiringiro by'umugisha, ni bya bindi nahereyo ndimo mvuga. looking for the blessed hope, Ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo. which Haleluya. is the glorious Hari appearing of abategereje our great ibi God. byiringiro bikomeye by'umugisha ariko kuzaboneka k'ubwiza, ariko kuzagaragara kwa Yesu Kristo. The appearing of our great God Ni and Savior. ibyiringiro buri mukristo wese It is the hope that every agomba Christian gutegereza njyamasiko ought to have, yo to wait with kuzahishurirwa curiosity kwa to Yesu be Kristo. and the revelation of our Lord Jesus Izi ni Christ. imbaraga zikomeye zagiye zikomeza This is abakristo great power that kept mu encouraging bihe bibi. Christians. Ibi byiringiro In nibyo hard bibakomeza. times, this is what strengthened them. Itandukaniro riri hagati y'abantu bahungabanwa n'ibihe The difference between those who are shaken by times n'abadahungabanwa n'ibihe and those who are not shaken ni ibi ngibi, is this. ni ibi byiringiro, This is the hope. ni ukugutegereza. To wait. Umuntu utegereje, Someone who looks forward to, warabonye visa we kujya ahantu runaka, wenda let's you have received maybe a visa to travel somewhere. wicaye ategereje, You wait. atandukanye n'umuntu Is different from uri aho someone who's just there
bose bari bari muri mu bihe bimwe, and they were all going through the same bose time. bari abashomeri wenda runaka, Probably bari they bamaze igihe badakora, were jobless for a while, umwe akaba afite promesse and one kandi has yuzuye neza, wenda n'urugero has a yabonye na promise, tike. and also have Uwo a muntu utegereje ticket. The person who waits n'umuntu udategereje, and the person who is not ukiri waiting hahandi wa wundi yarari, is still the same place abo where that bantu person was. ubuzima baba babayemo buba butandukanye, Their lives are different. buba butandukanye neza. Their lives are different. Wa mugani wa wundi ashobora no gufata ideni pe, ashobora kuvuga ati mama ideni, ejo nzabona, mfite ibyiringiro ko ejo hari icyo nzabona, One can say, I need to borrow money because tomorrow kubera there's hope. ibyiringiro afite. Because of the hope they have. Ni kimwe natwe Same as uyu us. munsi, Today, kuko Bibiliya itubwira the Bible Kristo tells ashobora us kugaruka, Christ may ejo ashobora return. kugaruka. Tomorrow he may Abo return. bategereje ko umwami ashobora kugaruka, And for those looking forward to hari his uburyo return, baba bameze, there's a way they hari are. imbaraga baba bafite. There's power Izi they mbaraga hang zo on to. gutegereza The power to nizo wait zibakomeza muri uru is rugendo, what encourages them nizo through the zituma journey. bahagarara, Is what it causes them nizo to zituma stop. bakomera They are mu strengthened bihe bashobora kunyuramo. in hard times. Bakristo bene data, Christian ibi brethren, byiringiro tugomba kubyicarana, we need to wait with Tugomba this kind of kubiryamana. hope. We need to sleep with this tugomba kind of hope. kubibyukana, We need to wake up with this type tugomba of hope. kubijyana ku kazi. We need to go to work Izi with ni this hope. imbaraga This is zikomeza power umukristo. that encourages Reka and dushireho strengthens ikindi the gice cya Christian. kabiri, undi murongo wa kabiri, Abaroma Romans igice cya 8 8:24. umurongo wa 12, haravuga ngo kuko twakijijwe dufite ibyiringiro, ariko rero ibyo umuntu yiringira iyo byabonetse ntibiba bikiri ibyiringiro. Ninde se wakwiringira kuzabona icyo amaze kubona? Kuko twakijijwe dufite ibyiringiro, ariko rero For we were saved in this hope. uyu murongo uradusobanurira koko ibyiringiro icyo ari cyo. And this verse explains to us what is hope. Ibyiringiro ni ikintu tuba tutarabona, Hope is something we haven't seen, ariko dutegereje. but we wait for. Ni bande bategereje kugaruka kwa Yesu? How many are waiting for the return of Jesus Hari Christ? ababigezemo se? Hari abamubonye ko yagarutse? Have you seen him Ni return? ibyo nibyo byiringiro, that's the twiringiye ko hope. Yesu azagaruka. We hope for his return. Uko kwiringira ko Yesu azagaruka, So that hope that he mu will gihe return, cyose ataragaruka, and every time he's not aho yet harimo back, imbaraga zidukomeza. there is strength. Haleluya. Bimwe mu ntege nke cyangwa se bimwe mu mbaraga nke abakristo dufite muri iki gihe, One of the weaknesses we have is the lack of patience to wait. ukudategereza, We do n'ugukomeza not gukunda wait. iyi si turimo, We love the world so much, mu gukomeza kuyikunda and as we do so, bituma ibyiringiro byo gutegereza it reduces the hope. bitaba muri twe. It takes away the hope to wait. Abatubanjirije, For those who came before us, abatubanjirije izi ntumwa za Yesu, the disciples of Jesus aha niho Christ, bavomaga imbaraga, this is where they mu drew their strength kugeragezwa mu from. buryo In butandukanye. being tempted in different Bari ways, babizi ko they knew very hari well ibibategereje, that there was something ibyo waiting akaba for ari byo them. bibakomeza. And that's what gave them courage. Haleluya. Reka ahangaha tuhatinde cyane, Let's spend some tujye time here. tuhatekereza cyane, And let's think about this. mu byo duhura nabyo byose. Whatever we meet, Nibyo whatever we face, bizadukomeza. is what we will be Reka encouraged badushireho by. umurongo ukurikiraho. Kuva igice cya 6 umurongo wa 2, Exodus 6:2. dushireho umurongo. Uyu ni umurongo wa 2. Exodus Ahangaha, chapter 6 verse 2. tugiye kurebera hamwe twese We're going to see bimwe mu bigaragaza one of the things that cyangwa show se urufatiro rw'ibyiringiro rwacu, Or the aho rugomba foundation. kuba rushingiye. what the foundation of our hope Hari is. ubwo kenshi ushobora kubwira umuntu ngo iringira Imana, Sometimes you can tell somebody, trust in unamubwira God, ibifatika yashingiraho yiringira Imana. but you don't have an example to show Aha him. tugiye kurebera hamwe kamere y'ubumana ituma We are going tuyiringira, to see the nature of God that causes us to believe in kamere Him. y'ubumana dushingiraho What causes us to bituma believe in Him, tuyiringira. that leads us to trust Him. Kamere ya mbere y'ubumana ituma tuyiringira ni iyi ngiyi.
The first is, Imana ibwira Mose iti, and God spoke to Moses and said, I am the Lord. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana ntabwo ari uko babivuze neza. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana reka nisome mwumve ko yayivuze. In different versions. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana baba ngo Imana irongera ibwira Musa iti. In the Amplified it says, then God spoke further to Moses and said, I am the Lord. I am the Lord. Hallelujah. Amen. One of the things that causes us to trust God, we need to know that God is eternal. Hallelujah. Tugira ababyeyi bacu kandi tukabiringira kandi tuzi ko batazahoraho. We trust our parents, yet we know they're not eternal. Pe ukabuzi ko afite akazi kandi ukiringira ko kazi k'umubyeyi wawe kandi uzi ko katazahoraho. You trust in your father's or your father's employment, yet you know it's not eternal. One of the things that causes us to trust God, the nature of God is eternal. Hallelujah. Imana yacu ni Imana ihoraho. Our God is eternal. Hallelujah. Ibindi byose tugerageza kwiringira. Everything else that we put our hope in kumenya ko byo bidahoraho. needs to know it's not eternal. Bigira igihe bigashira. It's limited by time. Bigira iherezo. It has an end. Ariko Imana yacu ni Imana ihoraho. Our God is eternal. Iyo kamere ya mbere y'ubumana. His nature. Igomba gutuma tuyiringira. It need to causes us to trust in Him. Ibindi byose bishira. Everything else passes on. Don't you see it? Even mighty kings are limited by time. And other people that you hear might be important today. We have testimonies of those who moved on, but they are no longer. Even the men that we know were so mighty, even wealth-wise, might-wise, today they are no longer alive. But our God is eternal. Verse 2. The nature of God. Kandi nabonekeye Aburahamu na Isaka na Yakobo nitwa Imana ishobora byose. As God Almighty. Ariko sinabibamenyesheje nitwa iryo zina Uwiteka. Angaha kamere y'Imana tusanze muri uyu murongo wa gatatu. So the verse 3. N'uburyo Imana yabibabwiye ko ari Imana ishobora byose. We see God revealing Himself as God Almighty. This is something unique about God. That is something that will give us to take our hope from other things. The God that we believe in is a God Almighty. Hallelujah. Amen. Hallelujah. We have believed in our people. Important people, but they cannot do all things. Truly. Even our children, there's sometimes our children say something and they really believe in you. And they ask you a lot. Some things you may have, other things you can do, but the other things you cannot do. And you try to explain to them, be patient, my child. Tomorrow I will have it. I will try. Let's go before God and pray. God will give it to us. That shows that you are limited. There are things that you cannot do. And even when a child is still young, they tell you, I know you have it all, but you're trying, and they mistake you for someone else. But the God we believe in is a God Almighty. Hallelujah. Let's give Him honor. Is a God Almighty. It's one of the nature of God. That's unique to Him. This is the second reason that we need to believe in God, that He's a God Almighty. Verse 4. We see the other nature of God.
nakomeje isezerano ryanjye nabo. I have established my covenant with them nzabaha igihugu to give them the land of Canaan, igihugu cy'ubusuhuke bwabo, the land of their pilgrimage, basuhukiyemo, in which they were strangers. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Imana yacu dufite ni Imana ikomeza isezerano ryayo. It's a God that establishes His covenant. It's the nature of God that's unique to Him. People can lie. They promise you things knowing they will do them. They can't even believe where they will get it from. And the next day, when it's time to fulfill the promise, they fail. Not because they don't want to, but because they cannot. Even him or her had trusted and the source has failed. Meaning what they have is limited. It has a place where you cannot go beyond. But our God is a God who establishes His covenant. The reason why He fulfills the promise, because He's God Almighty. He has everything. That's the nature of God that's unique to Him. He fulfills a promise. And He had promised this to Abraham and strengthened it to His servant Isaac through Jacob as well. And he was telling his servant. And Moses was further down generation. And he fulfilled it through Moses in Israel. And these people were far away. Imagine between Abraham and Moses. He still remember what he promised to Abraham. Because he had promised him Canaan. He had asked him to leave his people, his land, his brethren, that he will give him a nation that will be home. After Isaac, and then Jacob, you see all his 12 children taken through Egypt. Still, he remembered the promise to Abraham. And after that, it was fulfilled. When he led the nation of Israel. He's a God who never forgets. Maybe He can make a promise to you, but He will never forget. He will fulfill it through your children, grandchildren, and great-grandchildren. Among other things that He's known for is a God who never forgets. He fulfills His promises. Verse 5. And I've also heard the groaning of the children of Israel, whom the Egyptians keep in bondage. And I've remembered my covenant. Hallelujah. I've remembered my covenant. Another nature of God. He hears. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. He hears. I have heard the groaning of the children of Israel. Did you know that our God hears? The God who hears. Not just to hear. He fulfills. He remembered what He said. Hallelujah. Amen. Not just hearing. The other thing is He hears, not just hearing. He fulfills our requests. He's the only one who says, if you ask, I shall give you. If you seek for me, you will find me. If you knock, it shall be opened. Because whoever asks receives,
abona. And whoever Ibi ni seeks bimwe birema finds. ibyiringiro byacu, This is our bigatuma hope, dukomeza kuyiringira and that gives us kuko to trust yumva Him ibyo more, tuyisabye. because He hears what we ask of Him. Hallelujah. Amen. Nibyo muri iyi minsi 21 twaje kuyibwira. And that's what we came during the prayer fast, because we know He hears. Nukuri truly, yaba twari tuzi ko Imana yacu itumva, only we knew that our God will not hear. There is no reason we would take prayers of fast, days of prayer and fast. The other nature of God is He hears. Amen. Hallelujah. Nuko yumva. He hears. Nuko yumva. He hears. Jambo ryawe riravuga ngo iyo yaremye gutwi yananirwa kumva gute? And the word of God tells us, if He created the ear, how can He not hear? This is a nature, a godly nature that causes us to trust Him, because He hears what we ask. Let's see the other nature of God. Verse 6. Bwira Abisirayeli yuko ndi Uwiteka kandi zabatura imitwaro y'abanyegiputa babakorera mbakure mu buretwa babakoresha mbacunguze ukuboko kurambutse n'ibihano bikomeye. Hallelujah. Amen. Anga kurasagamo indi kamere y'ubumana idasanzwe. God that is unique. Hallelujah. Kamere y'ubumana idasanzwe. The unique nature of God. Imana yacu, our God, ni Imana ishobora kutubatura, is a God who can rescue us from bondage, kudukura mu buretwa, rescue us from bondage, kutubohora, can free us. Ahangaha dusanga tureba ubwoko bw'Isirayeli, we see the nation of Israel, where they were on the bondage in Egypt. Imana ihaguruka ije kubatabara, and God comes to rescue them. Kandi mu gutabara yari ije gutabara Israeli, and He came to rescue them. It was to take them away from an outstretched arm which was heavy. The God that we believe, one of the things that unique about His nature, for the love He has for us, He can free you from any bondage you are under. Hallelujah. He can free you from any kind of bondage you're under. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. And this is not conditional of time. Sometimes you can say it's been a while in this situation. It was for over 400 years with the children of Israel. And one day He came down to rescue them from bondage, to take them away from the darkness they lived in. And other nature of God is a God that frees us from bondage. He frees you from bondage. Amen. It's a God who frees you from bondage, from slavery. You know what is slavery? Satan is evil. The word of God tells us his plan is to kill, is to destroy, and there are people he puts under his bondage to the extreme, and you find somebody is really under bondage, and they're bonded legs, feet, and head, but there's still hope. And this hope is only found in God, who can rescue you from bondage and put you under liberty. This is what creates a hope in us. Even though we might have difficult children, parents who are difficult, and any kind of bondage, our God is a God of hope. One of the nature of God is to rescue us from bondage, to give us the freedom. Amen.
Hallelujah. Amen. Ibyiringiro byacu Our hope aha niho bigomba gushingira. should be founded No on mu gihe here. tuba tugiye gusengera bimwe mu byifuzo byacu. Even when we go pray for some niho requests, bigomba gushingira. this is where we should have the foundation. This God that we trusted is a God who can rescue us from bondage. Is a God who can free us from bondage. There are people who are under great slavery, the nation of Israel. And after Moses was called by God, and they stood before Pharaoh, and Moses had told Pharaoh the plan of God. Pharaoh abwira abanyegiputa bakoreshaga abisirayeli mu buretwa. And Pharaoh told the Egyptians, ibyo mwabakoreshaga, increase their chores. Bimwe mwabaga byabafashaga kugira ngo boroherwe mu murimo bakoraga. Don't make it easier as they work. Mwe kongera kubibaha. Don't give them light work. And what you are asking, let them continue to deliver the same. So make it hard for them so the bondage is even harder. So the Israelites were, they were saddened because of the bondage they were under. It was heavy on them. But one day, they forgot this bondage they were under. Once they were freed, so tonight, we're going to pray. We're going to pray in this way. Among the many requests I had shared this. This one I'm going to share is what we pray for first. We're going to tell God, because of the hope we have in you, when I talk about bondage, think about those things that are heavy. All those burdens that are upon us. Pastor Mutama yigeze kutubwira. Pastor Mutama once shared. There is a mother with a child. Because of the bondage they're under. And this mother said, what could be better for me is to hear this child has died rather than them keeping alive. She had gotten to a point as a mother who gave birth. She didn't wish for the child to be alive because of the way the enemy had bonded him, because of the things that were evil. So tonight we are going to free our children and free them from bondage. And the bondage we are going to free them from. There's nowhere else we find the strength that free us from bondage, from that strength is the hope we have in God that He rescues us. We believe that God can rescue us. So then we take our children, free them from bondage that has taken captive of them. There's nowhere else we find the strength. There's nowhere else we find the strength. It's this God, God Almighty. The second. The second prayer request. Komeza imirongo nta mwanya tugifite gusoma imirongo. Komeza. Icyifuzo cya kabiri. The second prayer request. Icyifuzo cya mbere turi busengere turashima Imana. We will thank God. Nari nakivuze na mbere
I had mentioned this earlier. Dusoma uriya murongo twari twashizeho. As we had read the verse in Hebrews. Abaheburayo igice cya 16 umurongo wa 11 kugeza ku 12. Hebrews 6:11 through 12. Nico cyifuzo nanashizeho. Is what my request was. Igice cya 6 umurongo wa 11 umurongo kugeza ku 12. Hebrews 6:11. And we desire that each one of you show the same diligence to the full message or assurance of hope until the end, that you do not become sluggish, but imitate those who through faith and patience inherit the promises. Hebrews 6:11 through 12. Yangane gato gatandatu 11 kugeza ku 12 haravuga ngo icyo twifuza nuko buri wese akomeza uwo mwete kugeza ku iherezo, kugira ngo ibyo mwiringiye bibe binonosowe, kugira ngo ibyo mwiringiye bibe binonosowe. Muri Bibiliya yera niho habivuga neza, sinzi mari wahageze yego. Ariko rero turifuza cyane ko umuntu wese wo muri mwe yerekana uwo mwete wo kurinda ibyiringiro byuzuye kugeza ku mperuka. Nakanga kanashakaga tugiye gusenga tubwira Imana mana yongere itureme iduhe kugira umwete wo gukomeza ibi byiringiro dufite Imana dushingiye kuri biriya bintu bitandatu navuze. Based on the things kuri ziriya mpamvu zituma twiringira Imana, the reasons why we need tugiye to gusaba have hope in Imana God, iduhe kugira umwete wo gukomeza ibi to give us byiringiro the same diligence all the way through. ndetse si ukubikomeza no kubirinda. Icya kabiri, The second, ni iki tugiye kurwanirira bene wacu, we are going to tugiye fight for our kurwanirira people, imiryango yacu. our families. Nta kindi turi buberekezeho ni ukubohoza abo ngabo umwanzi yagize imbata, and rescue them from the bondage muri of the iminsi enemy. 21 In these 21 days of prayer and muri fast, kimwe dushobora kubona mu intsinzi gikomeye, one of the things that we need intsinzi to look for dukeneye victory, ikomeye muri iminsi 21, the most important victory, kubona bamwe muri twe is to bava mu see bubata bw'umwanzi some Satani. of us be freed from Ni the ibyifuzo bondage bibiri of the tugiye enemy. gusengera. Icyifuzo cya mbere ni iki ngiki, The first is dukomeze ibi byiringiro the dufite same Imana, diligence all the way through, kubikomeza gusa ahubwo turinde ibyo dufite. and also Icya guard what kabiri, we have. tubohoze bene data, And second, let us pray for our people. tubohoze abo umwanzi yagize Let us imbata. pray and free them from Ariko bondage of the imbaraga enemy. zibabohoza nta kindi, And there is no ni other ibi power. byiringiro dufite It's the Imana. hope that we have in Ibi God. byiringiro dufite Imana The hope we have in biratwiza mu God mbaraga zo kubwira ibi bibosha umwanzi yuko iyi Mana twizeye is that ishobora kubavana muri this bubata. God we believe in can Ni rescue ibi them byifuzo from bibiri tugiye bondage. These gusenga. are the Imana two requests. ikomeze yagure ibyiringiro dufite Imana, So God continue to increase our diligence, imbaraga zo kubirinda, but also give us the heart to guard it, kuko aha havamo imbaraga nyinshi cyane. because Icya there is kabiri, great strength. The second, duhaguruke twese Please tubohoze, duhaguruke turwanirire imiryango and let's yacu, fight for our turwanirire families, abacu, our turwanirire people, itorero, the church, turivana mu bubata and bw'umwanzi. ask God Ariko to rescue twibuke from icyo bondage of the dushingiraho ni iki enemy. ngiki, And our ni foundation ukwibuka imbaraga z'Imana is ishobora to byose. remember the power of God Izabatuye Almighty. Israeli zibavana mu maboko ya Rescue Faraho, the children of izo nizo zigiye Israel. kubatura abana bacu Is what we are n'ibyacu, going to proclaim zibavana upon mu our mbaraga children and our mbi people. z'umwijima. Mureke twese duhaguruke dusengere. Turahera ku cyambere, Please tugiye stand gusaba as we kwaguka kw'ibyiringiro tugirira Imana ndetse no kurindwa kwabyo. Icya kabiri, turaza kubohoza abacu. Reka tujye imbere y'Imana twese dusenga. Mwami, turi imbere yawe Mana, mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Data, turi imbere yawe Data, twiringiye imbaraga zawe Mwami. Turabizi Mwami, ijambo ryawe ni ukuri. Abagufiteho Uwiteka nk'ibyiringiro byabo barakomeye kandi bazakomera. Icyo tugusaba Mwami mwiza muri uyu mugoroba, komeza ibyiringiro byacu Mwami. Reka ibyiringiro byacu byongere bishikame. Reka ibyiringiro
ibyiringiro byacu bikomerere muri wewe reka abato n'abakuru mwami kubera ziriya mpamvu twumvise mwami kuko uri Imana ishobora byose kuko uri Imana ibera hose icyarimwe kuko uri Imana ibatura ivana abantu mu bubata kuko uri Imana yumva gusenga reka wongere wagura ibyiringiro byacu mwami dushingiye kuri ibi ngibi mwami n'ukuri dukeneye ko ibyiringiro bya benshi ko byaguka si ukwaguka gusa mwami ahubwo mwami bikomere birindwe ugeze aho mwami bizabyara bizororoka kugira ngo mwami mwiza tubone umusaruro wabyo tubone umusaruro wabyo tubone umusaruro wabyo mwami urabishoboye ndabizi mwami hari benshi bibwira hari benshi batekereza hari benshi bagihanze amaso yabo ku bindi bitandukanye mwami Yesu barabuze ibyiringiro twongereye ibyiringiro izina rya Yesu Kristo wishurirwe ibyiringiro byacu byose Uwiteka niwe ibyiringiro byacu mwami niwe ibyiringiro byacu niwe ibyiringiro byacu Kristo niwe ibyiringiro byacu bidakoze isoni Kristo niwe ibyiringiro byacu mwami niwe ibyiringiro byacu mwami turashobora ibyiringiro byacu Kristo komeza ibyiringiro byacu komeza ibyiringiro byacu izina rya Yesu Kristo mwami niwe ibyiringiro byacu uri ibyiringiro byacu Kristo uri ibyiringiro byacu bitakoze isoni abandi barahinduka ariko wowe ntuhinduka uri Imana ishobora byose uri Imana irejura byose uri Imana isumba byose uri Imana nyamana uri Jehova izina rya Yesu Kristo uri Imana yumva gutakamba kwacu twongere tubishire muri wowe izina rya Yesu Kristo mwami niwe ibyiringiro byacu wowe duhishwe muri wowe mwami kubera kamere yawe kubera kamere yawe kubera kuri Imana idahinduka kuko uri Imana yumva gusenga mwami Imana jambo gira ngo tuwore twatura ibyo byiringiro byacu natwe turatura ibyiringiro byacu kuko uri Imana byacu Yesu niwe ibyiringiro byacu Kristo Yesu wimugwa twongeye kwatura ibyiringiro byacu wimugwa twongeye kwatura ibyiringiro byacu mwami Yesu ibyiringiro byacu arabiringira bakomeye aribingira mwami Imana nyagura ku ngoma ariko niwe ibyiringiro byacu niwe ibyiringiro byacu papa niwe twiringiye uko bwije nuko bukeye uko ibihe bihora bihinduranya mwami Yesu niwe ibyiringiro byacu mwami Yesu niwe ibyiringiro byacu mwami Yesu niwe ibyiringiro byacu mwami turatura ibyiringiro byacu mwami niwe ibyiringiro byacu Kristo uri ibyiringiro byacu Mwuka wera uri ibyiringiro byacu Mana niwe ibyiringiro niwe ibyiringiro Mwuka wera niwe ibyiringiro wera wa Isiraheli niwe ibyiringiro Mana isumba byose niwe ibyiringiro Mana ishobora byose niwe ibyiringiro Mana w'abami niwe ibyiringiro byacu Nyiringabo Imana Uwiteka Nyiringabo Imana niwe ibyiringiro byacu mwami niwe ibyiringiro byacu n'izina rya Yesu Kristo iminsi 21 niwe ibyiringiro byacu wera wa Isiraheli mwami Imana n'izina rya Yesu Kristo jambo ryarambwira ngo ayiga umuntu witeka ayiga umuntu wizera Uwiteka akamubera ibyiringiro ngo wazahana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi n'izina rya Yesu mwami turi ibyiringiro byawe mwami turi ibyiringiro byawe nta bindi byiringiro dufite atari wowe mwami Yesu twongereye ibyiringiro mu mitima yacu Mwuka wera ngwino uganze mu mitima yacu Kristo ngwino uganze mu mitima yacu ngwino tubere ibyiringiro niwe ibyiringiro bizima niwe ibyiringiro bizima niwe ibyiringiro bizima izina rya Yesu Kristo jambo ryarambwiye data wiringira abakomeye mwami bakagukoza isoni mwami niwe ibyiringiro mwami niwe ibyiringiro izina rya Yesu Kristo wiringira mwami muganga akagutanga kugenda wiringira amafaranga n'ayagahunga ariko Kristo niwe ibyiringiro byacu Kristo niwe ibyiringiro bizima izina rya Yesu Kristo mwami Imana mwami Yesu mwami Yesu
mwami Yesu mwuka wera duhishurire ibyo byiringiro duhishurire ibyo byiringiro duhishurire ibyo byiringiro duhishurire ibyo byiringiro izina rya Yesu mwuka wera wera wa Isirayeli mana agakiza kacu mana y'inyembaraga mwami twikura amaso yacu tubashe kubona ibyiringiro byacu wowe byiringiro byacu wowe byiringiro byacu Kristo wowe byiringiro byacu wera wa Isirayeli wowe byiringiro byacu mana nkuru mwami mana uri byiringiro bidakoze isoni uri byiringiro bidakoze isoni izina rya Yesu abakwiringiye mwuka wera ntibazakorwa n'isoni abakwiringiye mwami ntibazakorwa n'isoni abakwiringiye papa abakwiringiye ntibazakorwa n'isoni bakeka b'amasezerano ari nta mpamvu ngabona bazakorwa n'isoni natwe niwe byiringiro byacu natwe niwe byiringiro byacu ntabwo tuzakozwa n'isoni ntabwo tuzakozwa n'isoni papa kuko ari wowe byiringiro byacu kuko ibyiringiro byacu biri muri wowe mwami Yesu mwami Yesu mwami Yesu mwami Yesu niwe byiringiro byacu niwe byiringiro byacu niwe byiringiro byacu mwami Yesu mwuka wera niwe byiringiro byacu izina rya Yesu Kristo izina rya Yesu Kristo abo bose urashoboye ibyiringiro twabishize muri wowe mwana kuko ushobora kubohoza ushobora gukura mu bubata butandukanye ushobora kunamura ushobora gukura mu ntege nke ushobora gukuraho abari mu gitutu cy'umwanzi abo bose urabishoboye urabishoboye papa urabishoboye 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 abana bacu uburetwa buri mu miryango yacu hari uburetwa buri mu miryango yacu hari uburetwa buri mu gihugu umwuka w'ubutinganyi izina rya Yesu Kristo mwuka wera uyu mugoroba ari kubohore ubohore urwangano ubohore ubugome ubohore kuroga ubohore ishyari umujinya izina rya Yesu Kristo usenga ibishushanyo n'ibigirwamana mwami Yesu utubohore utubohore imirimo ya kamere jambo ryawe ryamye ngo dore imirimo ya kamere yagaragara iyi ngiyi ubusambanyi ubusinzi ugusinda ibiganiro bibi ubwibone n'ishyari n'amahane n'umujinya namire kutubohore utubohore mwuka wera utubohore imitego y'amara satani utubohore wera wa Isirayeli ubohore abahungu n'abakobwa ubohore abagore n'abagabo n'izina rya Yesu ubohore mwami Imana utubohore wera wa Isirayeli n'izina rya Yesu urabishoboye papa urabishoboye wera wa Isirayeli urabishoboye mwami Imana nta na kimwe kikunanira nta na kimwe kikunanira nta na kimwe kikunanira n'izina rya Yesu utubohore umutima wa kamere utubohore umutima wa kamere n'izina rya Yesu Kristo k'ijambo ryawe ryarambwiye ngo umutima wa kamere utera urupfu arabazwe n'ibiyobyabwenge arabazwe n'uburaya arabazwe n'ubujura arabazwe n'ubusambanyi arabazwe n'ubusambanyi arabazwe n'ibiyobyabwenge arabazwe n'amashari utubohore wera wa Isirayeli utubohore imirimo ya kamere izina rya Yesu Kristo uri Imana ishobora byose utubature wera wa Isirayeli utubature mu bubata bw'Satani utubature mu bubata bw'umwijima izina rya Yesu Kristo mwami Yesu uyu mugoroba wera wa Isirayeli reka utubature mwami w'abami reka utubature nyiringabo Imana izina rya Yesu Kristo izina rya Yesu ijambo ryawe ryarambwiye ngo naho ibyaha byacu byahinduka mutuku uzabihindura umweru dede uzabihindura mu bwoya bwa sherege uzabihindura mu bwoya bw'intama uyu mugoroba mwuka wera reka wongere utubature umwuka w'akamenyero utubature akamenyero utubature umwuka wa kidini utubature umwuka w'umwami Imana umwuka wose wishyira Imana ibyari bitubase byose mu izina rya Yesu reka utubature mwuka wera mwuka wa dogitirine mu izina rya Yesu mwuka wa mihango mwuka wa tukirimo dusenga buri wese aho ari ijambo ry'Imana
yatubwiye muri imwe mu indi kamere Imana ifite. The word of God told us one of the nature of God. Kuko ni Imana ishobora byose. He's a God Almighty. Tubanze tubitekereze. Think about that. Ni Imana ishobora byose. He is the God Almighty. Na bya bindi byangira bishoboye. Even those things that are hard. Ijambo ryawe rivuga ngo tusuka amaganya yacu yose kuri yo. Our burdens on him. Kuko yita kuri twe. Because he takes care of us. Muri iminsi 21 so during these 21 days of ibyo prayer, wazanye imbere yayo. I don't know what are your prayer requests. I don't know what's your burden. Ariko tugiye gusengera muri iri jambo. But we're going to pray based on this Imana ngo Mana turabizi ko ushobora byose. We know that you can do all things. Iki gikore. Do this. Niki gikore. Do that. Niki gikore. Do this. Niki gikore. And do that. Bareke tujye imbere y'Imana tuyibwire. Mwami turi imbere yawe. Data uri Imana ishobora byose. Uri Imana ishobora byose. Reka uture imitwaro yawe yose ufite imbere yayo. Kuko ishoboye byose. Ngo tugukoreze amaganya yacu twita kuri twebwe. Mwami tugukoreje amaganya yacu tugukoreje mwami bitware turemereye. Izina rya Yesu Kristo. Mwami Imana uri Imana ishobora byose. Uri Imana nyamana, uri Imana iri hejuru ya byose. Uri Imana data wumva gusenga. Uri Imana ishobora guhindura amateka ibyari byaratunaniye byari bidutsikamiye. Izina rya Yesu Kristo mwami turabigukoreje. Uyu mugoroba mwuka wera niwo uzi ibiri ku mitima yacu, niwo uzi ibituremereye bya bintu byose twazanye mu iyi minsi 21. Mana turabigukoreje mwami ngo bitubohore mwuka w'ubugumba, mwuka w'ubukene, ibyo byose turabigukoreje wera wa Isiraheli. Ubushomeri n'izina rya Yesu Kristo, ibituruhije ibitugoye uyu mugoroba byose turabigukoreje n'izina rya Yesu Kristo wera wa Isiraheli. N'izina rya Yesu Mana yacu, Mana yera, Mana y'inyembaraga, uri Imana ishobora byose, uri Imana iri hejuru ya byose, uri Imana wumva gusenga kwacu. Mwuka wera arabikoze ku bwa Hana ubwo yari amaze igihe mwami Imana yarabuze urubyaro. Mwami Imana warabikoze, uracyari ya Mana itanga urubyaro, uracyari ya Mana ivuga bikabategeka bigakomera, uracyari ya Mana ishobora byose. Mwami Imana nyiringabo turagushimiye wera wa Isiraheli, turagushimiye kumvishe gusenga kwacu, turagushimiye kudutuye imitwaro yacu. Erega ijambo ryarongeramira ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimunsange ndabaruhura. Natwe iminsi 21 hari byinshi bituremereye imitima yacu, hari byinshi bituremereye mwuka wera. Iyi minsi 21 turabigutuye, iyi minsi 21 turabigukoreje n'izina rya Yesu. Ngo turuhure imitwaro yose, ngo turuhure ibituruhije mu izina rya Yesu Kristo. Kuko uri Imana ikomeye, uri Imana ishobora byose, uri Imana nyamana, uri Alpha na Omega, uri itangiriro n'iherezo, uri Imana ishobora byose. Nta na kimwe kikunanira mu izina rya Yesu. Naho ureba mu nda y'ingumba ukaremamo ishyanga rikomeye, uyu mugoroba rekuremo ibikomeye inda zacu mu izina rya Yesu. Kandi niwo uhindura, wari umushumba mwami. Natwe mugoroba turakwinginze mwuka wera, reka uhindura amateka yacu, reka uhindura ubuzima bwacu, reka uhindura ibyari byaranze mwami mu izina rya Yesu Kristo. Kuko uri Imana ishobora byose, kuko uri Imana nyamana, kuko uri Imana itivuguruza, kuko uri Imana iri hejuru ya byose. Turagusabye mwuka wera, ijambo ryawe ngo dusabe tuzahabwa. Mwami turasabye reka duhabwe, dukomange tuzakingurirwa mu izina rya Yesu. Urakoze wera wa Isiraheli, urakoze kumvishe gusenga kwacu, urakoze kudusubize mu izina rya Yesu. Cyubahiro ni cyawe, tubisende twizeye izina rya Yesu Kristo mwami wacu. Amen. Dusoza reka twese mu mwanya tukirimo twumvise ko Imana yacu ni Imana isohoza amasezerano. We know that He's a God who fulfills tugiye guhamagara amasezerano yacu. We're going to call upon our promises. Tugiye kubwira Imana sohoza ibyo watuvuzeho. We're going to ask God to fulfill what He said upon us. We have so many promises. Reka mu mwanya muto gusa aho uhagaze bwira Imana ngo Mana
ibuka ibyo wavuzeho. God, remember what you promised. Data turi imbere yawe, data turi imbere yawe, data turi imbere yawe. Twongeye kumenya ko muri kamere yawe Mana uri Imana isohoza ibyo wavuze. Sohoza amasezerano mwami Mana. Sohoza ibyo wavuze. Mw'izina ryawe Sohoza ibyo wavuzeho. Mwami turakwizera Sohoza kuri ibyo Imana wavuzeho. isezeranya zigasohoza. Sohoza ibyo Wasezeranya wavuzeho. Aburahamu kazaba sekuruza Sohoza ibyo wavuze kuri w'amahanga. abagaragu bawe. Mwami urabisoje. Wasezeranya Aburahamu ngazabyara mwami Mana. Urongera urabisoza. Uri Imana isoza amasezerano. Ndakwinginze uwera wa Isirayeli mugoroba. Reka umwe wese umusoza amasezerano wamuvuzeho. Reka umwe wese umusoza amasezerano wamusezeranye. Mw'izina rya Yesu Kristo. Mw'izina rya Yesu. Mwami turagushimiye. Urakoze kumva gusenga kwacu. Icyubahiro cyawe. Mw'izina rya Yesu Kristo. Twakira umushumba adusengera dusabira umugisha dusoza aya materaniro yacu. Reka tambuke imbere adusabira umugisha. ndagira ngo dutuze twese As we dutekereze. remain still and think. Kuri biriya bintu yavuze umugaragu w'Imana. About what the servant of God just shared. Biriya biranga kamere y'Imana. The nature of God. Imana yacu ihoraho. An eternal God. Ntabwo imeze nk'abantu ihoraho. He's not a man, he's eternal. Yitwa Imana ihoraho. He's an eternal God. Kindi Imana yacu yitwa Imana ishobora byose. Another thing, he is God Almighty. Ntakinanira na kimwe. Nothing fails him. Imana yacu yubaha icyo yavuze, amasezerano yayo And irayasohoza. our God honors his promises towards us. Imana yacu igira amatwi yo kumva. He hears, he has ears to hear. Ifite ukuboko kurekure kutuvana mu buretwa. And he can rescue us from any type of bondage. Ibyo byose byagufasha kwigirira icyizere ukayiringira. And all of that should cause us to have trust in him. Niba hari abantu cyangwa se ubuzima wanyuzemo bwakubabaje. If you have gone through a difficult season in your life, Hari abantu benshi baguhemukiye. there are people who have disappointed you. Ariko ukomeze ugira icyizere, hari Imana ikomeye. But keep hope and have trust that there is a God Almighty. Kugira ngo duhaguruke twese tuzamura amaboko yacu. I want us to all stand and lift our hands Ushimira Imana gusa. and just give thanks to God. Buriya wumvise n'ariya magambo yavuzwe yose, When you've heard all these words, niyo utanasenga ngo ugume winginge, ukizera gusa icyo ijambo ry'Imana rivuga, even if wakwakira you didn't byose. pray and just believe what the word of God told us, Bwira Imana uyibwire ngo Mana uri uwo kwizerwa ndagushimira. and just say, oh Lord, you are faithful. Ibyo wavuze byose uzabisohoza. You will fulfill all the promises. Bwira Imana yawe ibwire ngo Mana Until uri Imana God- ishobora byose. You are God Almighty. Ubwira Imana yawe uyibwire ngo Mana uhoraho ntabwo umeze nk'abantu. Tell him you are eternal, you're not like men. Uyishimire kuko ni Imana izayumva ibyo abana bayo bayisaba. Give him thanks because you hear Unashime what the yuko children, ukuboko kw'Imana ni ukuboko gukomeye kugera ahantu and hose. thank his mighty hand. Mana turagushimiye, Thank you, Lord. ntabwo waduhemukira ntumeze nk'abantu, You are not a man to change. kandi uhoraho iteka ryose. You are eternal. Nibyo watubwiye byose Mana, byose nta kintu na kimwe utazusohoza. There's nothing that you do not Turashimye ijambo fulfill. ryawe twakiriye muri uyu mugoroba. We thank you for the Turashima message tonight. ishurirwa rikomeye wacishije mu mwana wawe. A great revelation that you used your Turashima, servants to share. turashima, turashima, Thank you. turashima, Thank you. turashima, Thank you. turashima. Thank you. Izo nkingi uyu munsi ijambo ryawe twumvise
Let the word that we just heard be a foundation and a pillar of victory in Jesus' name. ndagira ngo mwerekeze ibiganza byanyu ku mugaragu w'Imana tumusengere. Mana yo mu ijuru turakwereka umukozi wawe Pastor Mutunzi wakoze ibihe yagize yiherera yumva icyo ugomba kumuhishurira. Turashimiye yuko uyu munsi iyi minsi itatu guhera ku wa mbere kugeza kuri uyu munsi wagiye umuhindura umuyoboro ukomeye. Mana turasabira umugisha ubuzima bwe, turasabira umugisha ministry ibarimo, turasabira umugisha umuryango wiwe wose, turasabira umugisha madame we n'abana biwe, turasabira umugisha bazamukomokamo bose kugeza ku buzukuru n'abuzukuruza n'ubuvivi n'ubuvivure. Reka bazaba abantu b'abanyamugisha, bazahore biringiye Imana kandi bazamenye neza ko muri iyo Mana nta kintu na kimwe bashobora kubura. Urakoze kuko ibyabarwanya byose ubirwanye, ibibahesha umugisha byose bihabwa umugisha ku bw'icubahiro cy'izina ryawe. Tuguhaye amashyi menshi n'impundu nyinshi kukugira neza, ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Mugihagaze ndagira ngo mu izina ry'itorero dushimire Pastor Mutunzi. Imana yamutanze nk'impano muri iri torero, abamukurikiranye kuva ku wa mbere kugeza uyu munsi harimo guhishurirwa gukomeye, kandi kizakwereka ko habayemo guhishurirwa nuko ijambo wigishije ryinspira abandi. The word that he teaches inspires others. You increase in knowledge. Kuwa kabiri hano mu materaniro ya mu gitondo masengesho tugire y'abakozi. On Tuesday during the prayer, hagarutse iri jambo ry'ibyiringiro. The word hope. Umukozi w'Imana wadupartage yagarutse kuri iri jambo ririmo ihishurirwa rikomeye ariko rikomoka ku byo twakiriye. Revelation that comes through what we receive. Turagushimiye umukozi w'Imana. Thank you, servant of God. Imana ikomeze kuzamure. May God continue to increase you. Kandi mu muhamagara uracari umujene. And you're still capable, young. We thank your wife for supporting you. I know you took enough time in prayer. Thank you. May God continue to increase you. Thank you. Greet one another. And may you go the peace of Jesus Christ in all.